Ufite imyaka ingahe? 10. Niba turi gupima rero no guhera hejuru imyaka 18 kuzamo. Umwana w'imyaka 10 ntaga ari muri gahunda wabugiye kunakariza igihe ku busataha. Muraho neza. Ese waba ufite ikibazo cyawo wagurira cyangwa se wagurishiriza ibyawe byose? Igisubizo nta kindi, jya kuri Google wandikemo www.duhahirane.com. Ni website nziza wagurishirizaho cyangwa se waguriraho ibyo wifuza byose. Dufite byinshi bitandukanye, harimo ibyo kurya bigizwe n'imyaka, imbuto ndetse n'imboga. Harimo ibyo kwambara byaba iby'abana ndetse n'abakuru, ibikoresho bya elektronike, ibikoresho by'ubwubatsi, ibikoresho by'ububaji, ibikoresho byo mu gikoni, ibikoresho byo muri salon ndetse n'ibindi byose wakifuza. Duhahirane.com, igisubizo cy'abanyarwanda. Nous avons déjà élaboré la liste des enfants qui doivent se faire tester pour le sida. Je pense que vous étiez informé. Et voilà la liste des enfants qui doivent arriver ici venant dans différentes écoles. Oui. Je pense que la liste est ici et vous allez consulter. Et voilà la liste. Vous allez contrôler tout enfant à nous à la consultation. Oui. Elles sont nombreuses et vous aurez les noms sur la liste là-bas. Je pense que les tests doivent se faire très très bien comme ils font. Oui. Merci. Merci. Et bon travail. Oui. Ok, merci beaucoup. Très bien. Niriwe muga. Niriwe neza, wese wiru. Nanjye niriwe neza. None kuje aha ngaha. I'm going to go to the house. Chabara kwa nara ivuka nye nabi. Chama se mwane na kore shashiju mabi ingata. Awandi wala mkore shashiru mba isida na anje na ayandu. Hano leo nangu tiruku pima ba nata. Yes! Urangi rango nahe. Iga unda niwewa ishise ochanile. Chama guri ya nzanya uonye alapuyu. Yes! Ufitimia kingahe. 10. Niwa tiruku pima reo nguwela wa hejuri imyaka 18 kuzamo. Umana hii imyaka 10 nagari muri gahunda wabujie kuna akarizije kuhusa taha. Ako muga uri ikigoryi abana nkatwe nitwe mwagakwiye guheraho none ngo muri kujya guhera kuba abana nkamwe impamvu tutabapima nimwe mama mugifite amaraso yo mu buto ntago mushobora kwandura se mugende ni bateya senzi nduta bayirwaye n'abatungana bayirwaye ahubwo ngewe ipima kandi ikintu narakubwiye ni nuko abana natwe ari nkaho ari twebwe dukwiye gupima kuko nitwe rwanda rw'ejo hazaza Pregnant? Get out, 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 get out,
ariko itonde wari wegera wumva aho bari kwigisha ku kerezo cyase abo mbyi cyo kano se ngonda gupima wowe si durayizi wowe ndayizi nyi nako naje kwipimisha ariko ne muganje pima cyangwa initaye cyanje kubibwira dogi nta kintu mvugana nawe kandi tunangira inama y'ukuntu nayiri oh my god what kai muganje naje ipimana sundu Ese woni imbere yuko ngupima. Wambira byibuze ibintu bitatu. Bishobora gutuma umuntu yandura virusi terase. Ngiye kubikubwira ariko ntibere kuri YouTube. Ngiye kupima rwose n'umutima mwiza kandi jana kwiye. Ushobora kwandura mwana mukoza bitsinda dakingiye? Yes! No gukoresha ibikoresho abandi bakoresheje bayirwanya. Yerako nakindi wongera kumbaza. Ndi kubaze rwose. Amasina yawe umurenge akagari umudugudu uvuga umuryango kwa kwa mandika. Ndakubwira amazina yose. Nose na uturu turuka. Ngiye ndamubwiye ugende wicaze kwa rafu. Ndakubwira amazina yawe nyine ri. Kuragira ngo mugese n'itaba. I don't want peace. Irakoze tutari. Undi wowe uri muganga cyangwa uri imbo bagiye batorozwa hirya yose mu mubiraro baraza batereka hano utanzamara umutima gutera urwa amazi urarunera sura bahuye ndabona gukuye se ntubaza ntiwigeme hano kwa natuza urabura ikinzanye were kunsapuriza this man ndo muganga tsanza hano namva nibindi bintu bro nanjye hano nyengu ipime sida ubima sida se nagatwa uburyo wazungirije imanga mwiyinuze Asubune kamwaza ibintu byose biri hano na n'igicayi cy'atanu cyawe kiriwe ubundi guturi kuri twanga uzi uko wabigigira cyangwa n'ibyawe urampa imana ubibonera nigende ako we umushyambo ufite ushaka ufite inganda muri Uganda cyangwa muri South Africa Nese sinumva bimbyi yo mfite niyo nakigende Ushaka watumutse se nduzi ko hagiye mama washa wagiye kajya kureba papa wawe Reka nkubwire rero ubutumwa kugenda kandi mukari ukongeye ukazingu kabisubira nayo kandi ese uragira ngo twe turi kuza tubishaka None nakumye gushaka kwipimisha Reka reka eh Nese wabikunda si byo kukubwira ukaje tugenda ugahunga abantu kajya mu Usimweni Banga charana anga wenda kufuja. Kuna kwa sida batera kukabo kwenda gutera kuta. Icharanga vu. Icharanga ni kumbi. Oke, urampi mama na sain ubikora ni je. Eka na eh, esu ndi kumbo ni kumfusi zidi u. Sacha ujango ni hano ti giri kwe. Vita ni mti vingu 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 kama vita kuija kuisi vita kufa kuisi la jamu bi. Mumba. Ni muda shaka kucharana mungu pime. Unoka. Pregnant. Kama ujango sinje na gabzi bana borosa. Tumu kasha uzabyumva iri kugusya amagufu iri gukurira mu matwi mu nzara no mu menyo uri kugendesha umugongo muri uteje I don't want peace I want problems always keep up down ugasarana ako akasuzugura nka kumwe ko mugakura akiraho se mugabe twaye kiri gutse Aha, turashize none. Semuga VIP man. Uranyingira cyangwa kwipime twita. What? Ha? Muje kwipimisha. Ndabura man. Muga. Aha. Ndanda zimara. Turi gucamoka man.
bikora tujye none se murashaka kumba korera iki ese nabuzwe urubyiruko turi kuza kwipimisha sida bari kuduhatiriza koza watwijyana umuntu ngiye nabo byambuza kwirira kana ariko ngiye iyo ekawa ya marari ne kurwara nyine igira ni igira bigirana bigira sida bayi na gripe gripe kuko nyine aho gutera ubwoba na sida tugiye nkinyi nzara nyine nicyo kintu mbona cyadanje ahubwo za mukinyi kintu cyane rwoba nuko na buri g nakazamo tubyere utuntu twinkoko sida sida zitwaye gira ako bikore vuba gira manye muga gira nkorera dukorera tugende none se wowe sibyo wambira byibuze ibintu bitatu kibyi kureba manye mudi murabure bori renze se mu ushaka iki se mwe ushaka nkubwire iki Jere rusimba bese. Oh my god. Ndabona urubyiruko nagafashe ya mbere mu kwita kuri virus itera sida. Kuko irabamara. Wowe warayivuje. Si yari yo kwita. Ah muga nawe inzengere rero gira ngewe nkorera mfite gahunda. Wende bisatsi ntanda zirimo. Man. Kaza ko gashinge mana umuntu acabaye. Fucked up. Muga akagira ngo iriya niga ni nziga uransohoka. Cerara mutugire sibisubizo byanyu. Mureza ho proski mureza ho ngenge. Akubungubwe na ifite. Nese njye nakubwiye ko nayo mfite ibyo ndabizi nuko turi kurangiza umuhango leta yabikizeho nk'itegeko. Nkorera nico mokere bwo. Fast akaza. Mungu bumaze gusambana n'icuro zinga kuva waba. Ariko muganga ariko muga ugira ubwenge na bwenge ugira ese uba ubikigara ubu ngiye nshuro maze gusamba ntabwo nasubaye naba nkubeshye kandi kubeshye Munga, are you playing? What type of playing? No, siko twatumye abanyeshuri namwe twabasizemo. Kebwe se kuba tutiga nago zikwire kumenya ubuzima bwacu ko buhagaze ngo mudupime sida twigende. Ahubwo na dukoretse vava twigende tore twamaze n'umwanya munini. Ngo turi gutuma abashumba shambutata. Ubwo we misozi wamanutse mu kukuwambutse imihanda watambitse. Amaraso yawe yakandura sida. Bega! Nabuzwe n'iki kwandura? Ubwo rero zika yari amazi tuba tugendana mu mubiri. Natwe nubwo tutiga turi urubyiruko nk'abandi. Okay, muze mbapime ntari. Été constaté que par rapport au rythme fourni par le gouvernement de tester les élèves comme vous, on a constaté que parmi les élèves testés par le SIDA, c'est vous qui êtes tellement infecté et votre infection est très élevée. Très beaucoup élevée, c'est pourquoi vous devez suivre les instructions. Suivre les instructions et les appliquer à tout moment. Urubyiruko ni mwebwe mufite sida iri hejuru, nimutayirinda irabarangiza.